ngiye kuhumvisha ibisigo byo ku gicumbi. Iki rero kikaba ari igicaniro twifuza ko kitazasinzira. Aba rero nabo bakaba ari bamwe mu nzu z'abasizi. Umwanya ni uwanyu. Yeah.
Não vou fazer uma casa de cabo como, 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 como
abanyamahanga nabaje barengeye kumwoka bagitegereje inkubi numva ko yabuguye n'abaruhuriye babira ingenda muri amahezi kandi mumunye no kugira imanzi rwemera kugira ngo niba mu ngoma zimuhura ndayibanye ngaho yanagura tugu byayo bakabyara wongera Njeze mungo rugwizi mbaga rugwizi ngoma ni ngoga Beni mani za ati ndakomu za ati ndi ngoma mukira dimi Yega vii mboko mwane mbuzi na mkoli chigute na wako Mbuzi kuyu munga warwana mimo Mwane kuhuri ya tele tv zindi manuri ngarajira Iye juu ya marame baezi ya kani zinanui Aguanya mungu kana muhidi. Kana tanu sama
Yeah, I got a great temper, yeah, you go for it, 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 you go
kandagiye yabisindikugeza tubitaga hari nirarire irarire na majwi abaciye bugufi kuburyo nundi abaryamye badakanguka haya nyuma hari urugera ibyo bihejuru cyane nijwi rihanditse cyane reka nzenge muvugo nshyiramo ngiye hejuru hanyuma nshyiremo no mu irarire nshyiremo no mu nkuru noneho murahitamo umenya itandukanye izo ry'ibisigo n'imipfu dutangiriye ku rugero ubukombe buteswe n'imana butanye umutungo batanye musebe yabitiru tukajya ibwanga kuganya umurijeho wagirije abanzi nkababwijwe na ruguru urya zimwumvise zimwitaba n'uguza umwuzurize shati w'amabara hera zibwiye urugero zitaba n'imbuga iryo ni ijwi ryo hejuru urwo ni urugero noneho tubuubukombe buteswe n'imana butaramye umutungo batahana imbusane yabitero tukajya imbanga kuganya none ubumve mikoro zihumurijeho wagirije abandi nkababwijwe na rugutwitu urya zimwumvise zimwitaba n'uguhuzu mwuzurize ashatsi w'amabara yarazibwiye urugero zitaba n'imboga umenye ko mutazireshera rero zigira isherezo nta shyaririza zijya imbere za ngumugayo ibyo nirarire hanyuma mu nkuru rero ubukombe buteretswe n'imana butaramye umutungo batahana imbusane y'ibitero tukajya ibwanga kugana nawe mikoro bazihumurizeho wagirije abandi nkababwijwe na rugutwereka ubuga zimwumvise zimwitaba n'ubwuzu umwuzurize ashotsi w'amabara yazibwiye urugero zitaba n'ingoga mumenye ko mutazibeshyera zigira isherezo ntashariri zazijya imbere za ngombwa kuragira imfizi itaneshwa bitera ubwuzu kuragira imfizi itaneshwa bitera ubwuzu baragira b'inkidahumbira muhanga mboga zugabije ishaka rya bucagi dore ngo abo yabisubize cyane yambwira kubita ikamba ijya gusenyagura izo nta hakinye none ifungiye ku mukindo ngo itabangikana ayishyize urubanga ikabanguza umugabo igaruriza amashyi yose ngo itamugaya ubundi ubwo aho iguye inzigo yabwirwa ntibaguhe impundu bose basa umusanganywe kukera yige nta gitoryo ubundi utahana isuku murakishyuka mwishimye tugwabize amacumu y'abanzi ingoma zihawe neza urakoze cyane agira ngo tumushimire iri somo ryiza ndizera ko buri wese ari butahe azi amajwi y'ibisigo n'amoko y'ibisigo ni atatu ni impakanizi ni byanzu ni kopi nigeze kubabwira ko biriya uriya musozi ariwo bahimbiragaho mu gitondo umusozi umusizi yarazamukaga akazamukana n'ikibabi cy'itabi n'imfumba n'inkono y'itabi akajya hariya hejuru hanyuma igisigo atacyuzuza agataha ntagire umuntu asuhuza akaza bakamufungurira agahita aryama nta muntu ashuhuje ugacya mu gitondo akongera agatondagira akajya hariya hejuru akamanuka agitahanye yagitahana rero akaza bakamwakira hanyuma agahita atangira kukigisha abana be nguko rero uko bajyaga muri iriya nganzo ariya bamanukagayo bavuye mu gisigo buriya hari igisigo cyaho aricyo tuvuga ngo mudahuga n'imana yacu mudahuga yatugwaburuye kuva mu mpinga y'agacurabwenge yaraduhumurije aduhaye urugero yatsinze amatwa n'amacumu y'abanzi muhire wa mwerambuga imana izaturira inyuma hanyuma reka nturi igisigo gitoya nabo mbere kuko ubwami baturaga ibisigo bakoma mu mashyi gatatu muri aho ubwo ndagitura nanjye databuja kagame wampese zihuje umubiri murabizi bamwe uretse abino hano ejo bundi mu bukwe bwe yangabiye inka ubu inka eshanu yazigejeje iwanjye mudanywa amata muri aho mugabo wivuze ukuri wakuramuka badukuriye amakeba mu ngoma abagabe niba muzemera iki gihugu urugwiza amashyo nkwimitse na ruhutse ye muvura batuvuraga iyo tubabaye irwambwe n'ikanyange ubu turarebwa inyabicu erega ibihugu wabihinduye kimwe gisa marorerwa ni wowe ubyihariye mukerarugendo nimba yasiga ari umugenda rugenda ukarwaruga abankwakuzi nawe ugenda ukarwamakuka rukuru rwankoze umuheto uyagiranye nawe inganji na se w'ingoga
nugira ubutwari uzabaze Rwasabure yewe ni kabanza bakabanza ngabo na kabanza bucya ko bakindira ya cyakampu ese buryo yarasananga n'ikiruka we kwa rugonda muheto na rukora ntambara na rwagunga ko bamwitegereje ari ishyaka urugero ni Kagame mukuru asana kirasa niyatoye umuheto ari ishyaka na perezida awukoramo n'abari ku mbizi yari baburugo zafaye bakawugungaho umenya ko nta bufuri ntate mu ntonde za nyine ntegura umubisha yavutse Rwanda twamuhaye ingona cyamatari yatabaye ntitubone Kagame aza kubumba u Rwanda twaboneka he nimureka batitona bamwe barutwankangana n'utwaranye rero dore iminsi myiza irasa burya barasana bambaye yakiriye ari kiretse nkunda uburanga bwiza bwa bukangana bwatukura batengera urufunzo bakabirwanza ntaragasiga n'uyu musonyi rushoza ngondo rwa mvune warwiye imikwara tubyutsa rubundura rubanda aze yumvira ati ko bakeye imihana niyari warasi ruheka nkingiringa nkingiringa nyangoma y'akazi naje urugo rwagira umugabo nta bikenya tavuye mu bikene rw'ikorera rw'inkona bagaheka tuzakuvuga nk'inshuti y'abantu tuzakugumira bakwanga nzi ko batwanga niyo mpamo yabo tuzakurwanira iryo shyaka urandengere sinzarengana sinzakubitwa mu bitugu n'abatantunze igishyika nzagira gike kandi singipfa urugo ngwibwiye yari inkuru mbarirano aho ndwanira barakunyaka ngapfa murakenshuka mwishime turwanize amacumu y'abanzi mu madihari n'igihe ntabwo nanjye ku gicumbi cyacu nataha nanjye ntamutuye igisigo cy'iwacu murakoze murakoze cyane ni nawe watumye twongera kwibuka ibi ngibi ni nawe watumye twongera kugaruka ikirori murakoze cyane aberetse ko basuhuzaga inshuro amashyi gatatu n'ababyeyi rero nabo iyo wajyaga ibwami gutura igisigo hano twagize n'umubyeyi umwe wabaye mu ntebe y'abasizi akaba yaritwaga Nyirakunge ababyeyi rero nabo iyo bagiragayo bavuzaga impundu gatatu zikaba ari nazo zitwa impundu ziririkiza